Mwiriwe neza, nk'ibisanzwe ni muri Action College. Amazina yanjye ni Teacher Maniragaba Jean Pierre. Nk'uko bisanzwe tumaze iminsi tugerana hano kuri terrain aho dukorera ibizamini cyangwa se kuri site. Hano n'ubundi tugiye kubereka undi mukandida mushya dufite tugiye gukoresha test, tukamuha uburenganzira bwo kuba yajya gukora exam yiwe kandi agakora inshuro imwe yiwe akabona permis yiwe. Nk'uko rero mu bisanzwe musanzwe mubizi ko Action College ikintu itandukaniyeho n'andi ma auto école, mwumva ko intego yayo ari kora rimwe. Si no kumva, ubu ngubu noneho byarenze no kuba kora rimwe, ahubwo noneho ni kora 100%. Ubu ngubu umunyeshuri wese dusigaye turekura ngo ajye gukora, ajye gushaka iriya permis yiwe, asigaye ni ukumutuma ngo nta byo kuvuga ngo hari n'inota na rimwe uri butakaze hariya, ni ukugenda uyazana imbumbe uko ari 100%. Ahubwo wa mupolisi bagasigara bibaza ati: "Uriya munyeshuri yize hehe? Aho hantu ko twumva natwe twakifuza ko twaganayo cyangwa se tukoherezayo abana bacu bakabasha kubafasha." Ahangaha rero tugiye gutangirana n'uno mukandida, turebe urwego ariho niba rumwemerera kuba yajya gukora exam. Kuko rero mwumva tubibabwira ati nikora rimwe, cyangwa se nawe wakifuza kutugana ugakora inshuro imwe, tubanza tukagukoresha test zihagije kuva ku munsi wa mbere tukwakiriye kugera ku munsi wa nyuma tukurekuye ukagenda gukora exam. Ahangaha rero tugiye kumurekura akore test. Iyo test ari bukore, amanota ari bubone niyo atuma tumurekura, tumubwira ati: "Jya gukora exam yawe, urapasinga." Ahangaha rero tugiye kumuha gutangira ikizamini cyacu. Nk'uko namwe muri kubibona hano, namwe muragenda mumuha amanota. Nimubona koko ari wa munyeshuri utiteguye kuba yakora iyo exam yiwe, turaba twamusubikira code abe yabasha kongera gusubiramo amasomo yiwe neza. Namwe mugiye kubibona. Ariko umunyeshuri wacu wese, umwihariko tugomba kubasha kubanza kumutinyura agatinyuka ikizami. Yamaze gutinyuka ikizamini, tureba urwego ariho noneho rw'amanota agenda apasingaho, tukajya twabona kumurekura akagenda akajya gukora exam agatsinda. Hano rero tugiye gutangira exam. Moto ibiri hano muri start, noneho umunyeshuri hano tukamuha uburenganzira bwo gutangira exam. Feregisi, tangira ikizamini. Nano ko yitegura agashyiramo vitesse yiwe. Yamaze gushyiramo vitesse, acana clignoteur y'ibumoso, akavuza ihoni, bagasubiramo mu mazina ati: "Feregisi, tangira exam." Hano agatangira, atangiriye mu kizamini cya mbere cy'umunani. Hano muri wa munani wiwe yawuvuyemo, nibwo akomeza mu kizamini cya kabiri, aricyo twakita inzitizi. Murabona ko hariya akomeje mu nzitizi. Yavuye muri za nzitizi ziwe, nibwo akomeza ikizamini cya gatatu, aricyo twakwita akarondorondo cyangwa se akayira karombereje. Urabona ko iyo usoje za nzitizi, ushyiramo clignoteur y'ibumoso cyangwa se ndangacyerekezo y'ibumoso, ukanyura muri ka kayira kawe, ukirinda kugenda ukoramo zigzag cyangwa se wagonga iburyo cyangwa ibumoso. Urabona ko hano aribwo asohotse ka kayira kiwe, ahita noneho azimya ya clignoteur, agashyiramo vitesse ya kabiri era muri finishing. Urabona ko hano ahagaze muri bogisi yiwe. Iyo ahagaze muri ya bogisi yiwe, urabona ko yirinda kwimura ibirenge. Urabona hano ko abashije guhaguruka, agatera muri finishing. Ko rero muri kubibona hano, murabona ko Feregisi urwego ariho ntabwo ari urwego rwatuma tumurekura agenda akore ya nshuro imwe nk'uko tubibabwira apasinga. Murabona ko abasha guca mu munani wiwe akawukora neza nta manota atakaje, agakomeza mu nzitizi nta makosa akoze, no mu kayira nta makosa. Ariko hano mu muvuduko we, guhagarara muri bogisi arahagarara neza, ariko guhaguruka aracyafite imbogamizi yo ijyanye n'uburyo agomba guhagurukamo. Feregi, urabona rero hano uracyafite intege nkeya zo kuba wahita ukomeza tukurekure ngo ugiye kuri exam. Tugiye kuba duhagaritse code, tuzasubirayo ubutaha tubanze dukosore aya makosa uri kubonamo hano ajyanye no guhaguruka muri ino bogisi, kugira ngo nzakurekure uri kuri rwa rwego rwiza rushimishije rwo gukora rimwe ugatsinda. Feregi, rero hano nk'uko uri kubona, urabona ko nawe hakirimo imbogamizi hano guhaguruka muri ino bogisi. Kuba waba uhagaze ukazasubukura code, tukaba tuyisubitse, ukazayisubukura ubutaha, ukagenda wakosoye ano makosa yawe uri gukoramo hano muri bogisi, hari ikibazo? Nta kibazo. None se harabura iki kugira ngo ukosore ano makosa, ugende ukore upasinge? Embrayage ndibagiwe ndayinaga. Okay, kandi urabizi ko mwarimu yakwigisha akubwira ko iyo ugiye guhaguruka, embrayage yawe uyirekura gakeya witonze, ukoroshya gakeya, kuko urabizi ko iyo ubashije kunaga ya embrayage bituma ikinyabiziga cyacu kizima, kandi biri mu bintu bituma tutabasha gupasinga, byatuma dutakaza amanota ntidutsinde. Tugiye gusubika code, tubanze twitegure neza, ukosore iki kintu kijyanye no kugenda unaga embrayage, ahasigaye tuzasubukure ikizamini cyacu. Okay, nk'uko rero muri kubibona hano, Felix murabona ko hari amakosa agifite agenda akora ageze muri ya bogisi yiwe kugira ngo guhaguruka avemo neza. Aracyafite ikosa ryo kurekura embrayage, akayirekura cyane cyangwa se akayinaga, bigatuma ikinyabiziga kizima. Ahangaha rero tugiye kumuha andi mahirwe, ariko code yiwe yo twayisubitse. Tugiye kumuha andi mahirwe tubashe kumwitaho, azabashe kugenda gukora, ariko urwego rwo kuba yakora inshuro imwe atsinde. Tugiye kumuha amahirwe noneho asubiremo examen yiwe. Tugiye kugenda tumusubiriramo gakeya nk'uko n'undi wese tumufasha, abashe kugenda akosora ari amakosa, turebe ko noneho yakosora ari amakosa yose afite, akabasha kuzakora rimwe agatsinda. Okay, nk'uko muri kubibona hano rero, Felix tugiye kongera gutangira ikizamini cyacu, tugende tumukosora ari amakosa yose yabashije kugenda akora, kugira ngo tuzamurekure ari ku rwego rwo gukora ikizamini atsinde nta makosa na makeya agifite. Felix, twatangira ikizamini. Turacana kinyoteri y'ibumoso, uvuze honi, dushyiremo vitesse yacu. Okay, nitumara gushyiramo vitesse yacu, duhaguruke, turegere akariro gakeya, tworoshya aka embrayage. Twatangira. Urabona ko hano atangiye umunani wiwe gahoro gahoro, akagenda yitonze, yitaza gakeya nk'uko tubimwigisha. Urabona ko hano noneho abashe gukata, agenda akosora ya makosa. Urabona ko hano ageze mu nzitizi, urabona ko agenda ahunga inzitizi ziwe gahoro, akongera agasubirayo yitonze, yirinda ko igicucucucu cy'amahembe cyanyura hejuru ya za nzitizi zacu. Urabona ko hano noneho asoje inzitizi, ashyizemo kinyoteri y'ibumoso. Urabona ko noneho akomeje mu kayira karombereje. Iyo ugeze hano mu kayira karombereje, ubumba amatako ukareba aho akayira kacu karangirira. Iyo ugeze ahandi ka kayira kacu karangirira, urabona ko hano uzimya kinyoteri, ugashyiramo vitesse ya kabiri, ugakomeza. Urabona ko Felix noneho rya kosa yari yakoze ryo guhagarara muri bogisi agahaguruka na embrayage, nicyo twabashije kongera kumusobanurira. Urabona ko noneho hano abashije guhaguruka, agatera muri finishing yiwe neza. Ahangaha urabona ko noneho bya makosa yari yakoze yabashije kuyakosora. Byaturutse ko twabashije kongera kumusubiramo amasomo uko agenda, akibuka ko buri kizamini cyose détail yacyo, ati iyo ngeze muri bogisi ikiba gisigaye ni uguhaguruka, uburyo mpagurukamo, iyo mpagurutse muri ya bogisi yanjye, uburyo ndekura aka embrayage gakeya, nkoroshya gahoro, ngashyiraho akariro kenshi, kuko urumva iyo ushyizeho akariro gakeya na moto yabasha kuzima, ukava kuri frein yose y'inyuma, ahasigaye ugatera hano muri finishing. Urabona ko noneho ya makosa ari kugenda ayakosora. Okay, murakoze rero, mukomeze mukurikire ino channel yacu. Ahangaha tuzagaruka ubutaha tubabwira uko Felix yakoze ikizami cyiwe. Murabona ko ya makosa yari yabashije kugenda akora, twabashije kongera gusubiramo amasomo nk'uko twayatangiye, tugenda tumwigisha buri détail ya buri kimwe cyose, uko ikizamini kigenda gikorwa akantu ku kandi. Murabona ko noneho yabashije kubikosora. Ubu ngubu tuzagaruka tubasobanurira twasubukuye ya code ya Felix yagiye muri examen, tubabwire uburyo yabashije gupasinga. Murakoze.